Reka ngusuhuze wowe ukunda gukurikirana ibiganiro byacu hano kuri Joe Satire TV, nizere ko umeze neza cyane. Ndagusuhuje rero kandi nkwifuza gukomeza kugira igitondo cyiza, nizere ko aho muri hose mumeze neza, mu burasirazuba, mu burengerazuba, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru no mu mujyi wa Kigali, mu bihugu bikikije u Rwanda ndetse no hanze yarwo, mu bihugu bya kure nk'i Burayi, no muri Amerika ndetse n'ahandi. Nizere ko mwese mumeze neza cyane. Uyu munsi reka tuganire, cyangwa se nkuko nagiye mbasezeranya ko tuzajya tugenda tuvuga kuri bamwe mu basirikare ndetse n'abayobozi bari muri M23. Uyu munsi rero akaba ngiye kugezaho n'ubundi amwe mu mateka y'umusirikare ukomeye cyane, mu gisirikare cya M23. Akaba rero nta wundi nkaba ngiye kukugezaho amwe cyangwa se bimwe mu ncamake kuri uyu muyobozi cyangwa se ku muvugizi wa M23, Afande Liyetona Koloneli Wiringoma. Dutangira rero iki kiganiro cyacu, abantu benshi bagiye bakunda kubona uyu Afande Liyetona Koloneli Wiringoma agenda avugana n'itangazamakuru, agenda agaragara ahantu henshi hagiye hatandukanye, ku buryo no mu nama yahuje abayobozi ba Kivu y'Amajyaruguru mu Igoma, mu mujyi wa Goma, mu by'ukuri Wiringoma yagaragaye nk'umuntu mu by'ukuri uri popira cyane, uzwi n'abaturage benshi cyane hari Igoma, kuko wabonaga ko ari we uri kubintataininga. Bamwe bakaba barajya bavuga ati niwe muhanzi w'umunsi, kuko mu by'ukuri yagiye yentataininga abaturage ku rwego rwo hejuru, ku buryo wabonaga ko morale iri hejuru. Uyu mugabo rero wakibaza ngo ese Afande Liyetona Koloneli Wiringoma ni muntu ki? Ibi rero nibyo ngiye kukunyuriramo muri makeya, kugira ngo tubashe nawe kumusobanukirwa, tumenye ese uyu muvugizi w'igisirikare cy'umutwe wa M23 AFC ni muntu ki. Akaba aribyo ngiye kukugezaho muri iki kiganiro. Ubundi uyu Afande Liyetona Koloneli Wiringoma, umuvugizi w'igisirikare cy'umutwe wa M23, ubundi ubusanzwe yavutse mu 1974. Ni umugabo ufite abana 4, kandi akaba yaravukiye Kokoro muri Kinshasa, ndetse niho yanakuriye, arezwe n'umusirikare wakoraga mu ngabo za Mobutu. Uyu rero Koloneli Wiringoma nk'uko tumaze kubibona, ni umupapa, afite abana, birumvikana, afite abana 4, ndetse mu by'ukuri yavutse mu 1974, akaba yaravukiye i Kinshasa, akaba ariho nawe ari naho yakuriye. Ariko ikintu cyagiye gisa nkaho kimutera intambwe, ni uko yakuriye cyangwa se yarezwe n'umusirikare wakoraga mu ngabo za Mobutu. Birumvikana ko yakuriye mu rugo rw'igisirikare, nawe iyo mentalite yo kuba umusirikare nawe arayikurana. Uyu rero tugaruka ku mateka n'ibigwi byamuranze mu rugendo rwo kubohora abanyekongo, reka dutange mbabwira ko mu by'ukuri uyu Liyetona Koloneli Wiringoma yahoze mu ngabo za Kongo, kandi yabaye ushinzwe umutekano wa Etienne Tshisekedi, wigeze kuba minisitiri w'intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Akaba ari papa akaba uwo nguwo ari papa wa Perezida Felix Tshisekedi uyu munsi bahanganye. Uyu nguyu yegeze rwose aba mu ngabo z'igihugu cya Kongo, kandi yegeze aba n'ushinzwe umutekano wari minisitiri w'intebe Etienne Tshisekedi, akaba ari papa wa perezida wa Kongo ubu ngubu ariwe Felix Tshisekedi. Urumva ko mu by'ukuri yabanye nabo. Uyu munsi rero bakaba bahanganye kuri ubu ngubu mu rugamba rwo kubohora abanyekongo. Rero abantu benshi iyo bavuze M23 cyangwa se AFC M23, akenshi uhita wumva uyu Liyetona Koloneli Wiringoma, kuko niryo zina abantu benshi ritari baza mu mutwe, kuko niwe muntu wagiye ugaragara ahantu henshi hagiye hatandukanye, niwe wagiye ugaragara ari kuvugana n'abaturage. Bikaba bigaragara ko mu by'ukuri niyo urebye abaturage b'Igoma ndetse n'abo muri Kivu y'Amajyaruguru no mu burasirazuba bwa Kongo, uyu mugabo baramuzi cyane. Ntago rero uyu mugabo yagiye arangwa n'ibikorwa bigiye bitandukanye, ariko kandi arakomeye cyane hara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bitewe n'ibigwi byiwe cyangwa se n'ibyo yagiye akora, kuko duhere mu mateka ye ya mbere, yabayeho umwarimu w'amateka n'ubumenyi bw'isi, icyo bita geography. Ariko kandi aza no kwinjira mu gisirikari, aho yabaye umusirikari wa Kongo, nyuma yo kuva muri ibyo byo kwigisha, aho yari umwarimu w'amateka n'ubumenyi bw'isi. Aha rero uyu Koloneli
cyangwa se Liyetona Koloneli Wiringoma mu gihe muri 2013 ubwo M23 yacigaga intege nawe yari mu ngabo zagiye mu gihugu cya Uganda kongera kwisuganya. Bivuze ko uyu Koloneli cyangwa se Liyetona Koloneli Wiringoma nawe mu by'ukuri ntiyarashyigikiye ubutegetsi bwa Kongo cyangwa se ntiyarashyigikiye ibyo ubutegetsi bwa Kinshasa bukora, bituma yiyunga kuri M23. Hanyuma nawe ubwo bari bafashe umujyi wa Goma baje gucika intege basubira muri Uganda, hanyuma ajyana nabo bajya kwisuganya, hanyuma bongera gushaka imbaraga kugira ngo bonye kubura imirwano. Ari nayo mpamvu uyu munsi tubona mu by'ukuri ari umuvugizi wa M23, umugabo mu by'ukuri utebya cyane, umugabo uganira cyane, umugabo usetsa, umugabo ubona ko rwose uri supure cyane ku buryo ubona ko mu by'ukuri kuba abantu bamwumva cyangwa se kuba abantu bamukunda ari ibintu byoroshye cyane. Kugeza ubu ngubu rero M23 yongeye kwisuganya, ubu barongeye bubura imirwano, kandi icyo bagamije ni ukugira ngo babuhore abanyekongo kuko basumbirijwe mu by'ukuri mu buryo bugaragara, kuko ahantu hose ubona ko hari ingabo za FARDC, Wazalendo na FDLR, abaturage babana nazo baba bababaye cyane, baba bahangayitse kubera ko bo ubwabo izo ngabo ubwazo nizo zibasumbiriza ndetse ukabona ko zibiba, zikabamenesha, zikabambura ibyabo. Ibyo rero akaba ariyo ntego ya mbere M23 ifite yo kugira ngo ibohore abo baturage. Mu by'ukuri rero ayo yari amakuru make mu ncamake, ariko ntago twakirengagiza no kongera kuvuga ko uyu mugabo ni umuhanga cyane mu bintu bigiye bitandukanye, kandi niyaganira mu rurimi rw'igifaransa wumva ko igifaransa acyumva cyane ndetse akanakivuga neza. Ibyo bituma rero akora inshingano ze neza, kandi yongeraho kuba inyangamugayo no kubaha buri wese. Ngira ngo mwaje mubibona amafoto n'amavideo ari mu mujyi wa Goma, aho agenda asuhuza abaturage batiye batandukanye, agenda bahobera, baramutsa, ubona seka yishimye. Ni umuntu w'inyangamugayo, ni umuntu mwiza cyane uyu Liyetona Koloneli Wiringoma. Hanyuma iyo uganira n'abantu bagiye babana n'uyu afande, bakubwira ko bakoranye neza kandi atayacika intege, kuko akora buri kimwe mu mwanya wacyo, kandi ni umugabo uzi gutebya cyane nkuko twabivuze haruguru, kandi nkuko n'amashusho agiye abigaragaza. Ni umugabo rwose ubona ko agenda aganira, ubona atebya, ndetse ubona ko rwose nta kibazo cye. Ikintu rero abantu benshi bagiye bamumenyaho ni uburyo yagiye avugana n'itangazamakuru, kuko uburyo yagendaga avugana n'itangazamakuru wabonaga ko afite ubuhanga bukomeye cyane bwo kuganira n'itangazamakuru, kandi akaba yaragendaga aganira n'itangazamakuru amenya ibyo aribwira nk'umuvugizi wa M23, ndetse ukabona ko ari umuhanga cyane rwose. Niyo mpamvu bamugize umuvugizi wa AFC M23, kuko mu by'ukuri azi kuganira n'itangazamakuru ku rwego rwo hejuru. Uyu rero twakugezagaho namwe mu makuru y'uyu Liyetona Koloneli Wiringoma, akaba umuvugizi wa AFC M23 uyu munsi iri kuharanira uburenganzira bw'abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Abantu bamwe rero bakaba baragiye bavuga ko ngo uyu Liyetona Koloneli Wiringoma ngo ari umunyarwanda, ariko ibyo ngibyo akaba ari ibihuha. Akaba ari umunyekongo nk'uko twabibonye, wavukiye muri Kongo, ahubwo udashyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa bitewe n'ibikorwa byabwo. Akaba rero ari guharanira uburenganzira bw'abanyekongo. Rero amakuru menshi nk'aya ngaya y'abasirikare biba bigoye kuyamenya, kuko akenshi usanga ibyo bakora aba ari ibanga, ariko kandi akaba muri make aya ngaya narimbashije kuba nakubonera yo avuga kuri uyu mwafande umuvugizi wa AFC M23. Ibindi rero birenze kuri ibi ngibi nabyo turamutse tubibonye twabikugezaho, ariko kandi uyu mugabo Liyetona Koloneli Wiringoma akaba ari umwafande mwiza abantu bakunda cyane, kuko bigaragazwa nuko aho ageze hose ubona ko abaturage bizihiwe ndetse banejejwe no kumuganiriza, ndetse nawe agaca bugufi akabubaha cyane bakaganira, ukabona ko rwose abaturage bamwisanzuyeho. Ayo rero yari mu ncamake nkubwira kuri uyu afande Liyetona Koloneli Wiringoma, umuvugizi wa AFC M23. Muri iki kiganiro cyacu niwe nakugezagaho, nizere ko uraza gukomeza gukurikirana n'ibindi biganiro byacu bigiye bikurikiraho, tukurarikire indi sango yabyo mu masaha ari imbere. Njye nari Mr. Joe, dusubire mu kanya.